nipundi ti ubundi ngiye nsesengura nkoresheje imibare n'imenyetso. Iyo nta mibare nta n'imenyetso mba ngiye nkabanza nkare ibyo abantu bari kwigira nitonze, hanyuma ubundi nkazagaruka ari umurongo ntanga. Hashize igihe nsesengura ibintu bijyanye na ubukwe bwa Bijou na Lionel Sentore, ubutumwa bwa Clarisse Karasira, icyo abantu bavuzeho, indirimbo ya Bruce Melody twakinye imigiye no kugira hafi miliyoni, ubu nahoze ndibasanga ifite 500,000 by'abantu bamaze kwira mu minsi itanu. Nuko njye nasesengura nkoresheje fact and figures cyangwa se imari n'imenyetso, niyo mpamvu bananyita pundit. Ariko hagati aho ndi kumwe ampaye nka rwasa imitanu, fone nayo yariguye. Noneho ubwo kuvuga ngo ndabona ibintu biri gutrendinga muri iyi minsi, ari abasore bari kujyana n'abakobwa we hanze ugasanga barashwanye. Hari unabonye Edman n'umukobwa yashatse wabaga muri Canada, bamaze kubatandukana. Ubu Riza ari muri Quebec, Edman ibereye muri mu ntara ya Vancouver, niba nibuka neza, niba atari Montreal. Abantu bakomeje kumbaza ngo ese ngura musore yari akurikiye visa cyangwa ibyo tuzabigarukaho tubiye tubyerekezima, nuko yageze Canada ho gushaka ubuzima n'amafaranga bikunda. Ntabwo waba hano mu Rwanda gukora $300,000 ku kwezi ngo ubone uburyo ujya gukorera amafaranga amadolari 20 ku isaha. Ako ni akazi gasuzugutse muri Canada ko gutoragura amashashi ku mihanda ku isaha amadolari 20, ukoze amasaha y'18 $200,000 na amadolari 200. Ayo mafaranga hano bahemba ku kwezi ho bayakora amasaha. Ntabwo ikizima ari uko batanga, ikizima ni uko bagiye hari agahindura ubuzima, ahubwo bajya bagaruka bakurwa babyaye bagura amazina habe investing amafaranga ya ba giving back to the community. Ndumva rero cyo atari ikibazo, ariko nzajya nashaka imenye n'imenyetso hagati y'abariya nabo menye gushwana kwaba icyabiteye, niba kuko ari visa cyangwa se ari ibindi batumvikanyeho. Nabonye hano wambwiye ngo afite amakuru ko Edman yaba yarishyuye uriya mukobwa kugira ngo bakore mariage abashe kujyana kugira abashe kugera hariya. Ibyo nzagenda mbitoza kuko ndi pundi ntabwo nyamvuga amarangamutima. Yego, ubundi tureka dukoresha imari n'imenyetso. Nkanjye ku kwezi niba iyo nkusanyije aho mvana amafaranga n'ibyo nkora ninjiza 300,000, reka mba aribyo nibarira, mfashe umushahara nkongeho n'utundi tundi napfundapfundikanye. Ariko ubwo ashobora kuba arenga ko njyewe nkoresha amafaranga menshi ntazi n'uburyo nyakoreshamo, nanakwiriye kuba nashaka umugore kugira ngo ajye agenzura ko apfusa menshi amafaranga ngira mu ntoki agahita agenda. Wagira mfite inyatsi, ndashaka kuzajya kureba pasiteri akansengera iminsi, nshobora kuba mfite inyatsi nca mu ntoki agahita agenda. Ariko tuvuge wese dufate 300,000 ku kwezi, hano uhembwa ku kwezi nako ayo imishahara n'ayo ngiye mbona ku isaha mbashe kuba. Reka tuvuge wenda niba nkora muri jaride, mfata uko ari akamashini gakupa utwatsi muri jaride, ku isaha bakambarira $40,000. Ni nkora mu rugo rumwe amasaha 3 na amadolari iryibiri, ubwo ni 120,000 byahangaha. Nimva mu rugo rumwe nkajya hani nkakora andi masaha 2, ni 280,000, ubwo ni 200,000 masaha 5. Ninjya hani nkakora andi masaha 3 bikaba amasaha 8, ni iryibiri, ni 320,000. Amafaranga hano umuntu yinjiza ku kwezi, pundi tinjiza ku kwezi muri Canada, umuntu ukora ibintu bisuzugwa ibyo twita fucking job, ya mirimo udakora bitewe n'ubumenyi ufite, yinjije amafaranga agiye nkura ku kwezi ayinjije mu munsi umwe. Niyo mpamvu uzasanga umujene ninjye ingana nawe ubashe kuyajya nka Canada cyangwa n'ibindi muri Amerika n'ahandi hari mu isi iteye imbere baha agaciro umurimo n'umukozi. Ashobora kumara umwaka akazana akagura igipangu, ngiyewe nshobora kumara umwaka nanakwisaka 1,000,000 tike yo kugira ubavu nkayibura kugira ubavu, kandi ndi umukapu hano bemera umupunditi nkisakasaka nkaheba nkaba ntanagira ubavu ngo mare nk'amajoro 3 muri loji zaho nishyura 5,500 ndya nkanywa n'agacupa nkanamuvinga. None wa mujene tungana wagiye mu bihugu nka mfate nk'urugero, nigeze gushaka akazi muri Qatar i Doha kubu duty manager kuri ikibuga ku bibuga bizaberamo igikombe cy'isi. Umu duty manager ku mwaka nasanze ahembwa 47,000 by'amadolari. 47,000 ni 47,000 z'amadolari ku mwaka. Ubwo ku kwezi uraza kumva amafaranga abahembwa ni nka miliyoni, dufashe 47 tukagabanya amezi 12 tujye dukoresha imari n'imenyetso nibyo byiza, kugira ngo abantu tujye tubwira bajye bamenya ibyo tuvuga. Dufate 47 tugabanye 12 ni miliyoni 3,900,000. Dufate ko ari miliyoni enye ahembwa ku kwezi. Miliyoni enye ku kwezi ngiye ku giti cyanjye no kugira nzibone, keretse ngiye gufata isambu yo mu cyaro nkayigurisha.
ariko hariya urumva mwaka arinjiza miliyoni 47. By the way, yaza hano akagura inzu hano Kigali, niyo mpamvu n'abajene bavanze bakaza bakagura inzu hano Kigali bakubaka ama etage. Abana babyirukanye bari muri karitsiye hano cyangwa se bari mu kazi batseragura hano ugasanga nta nubwo yabasha kuva hano ngo ajye gusura ibaho mu cyaro abagurira iyo hene abagurira urwo rukwavu, kubera ko hano amafaranga hano abantu bahembwa ni make cyane. Ntabwo hano nta tegeko ryo muri muri hari cyo ni cyambere rivuguruye, turacyahembwa amafaranga kubera ubwumvikane. Ntabwo umuntu ahemberwa ibyo yakoze, ntabwo umuntu ahemberwa kubera ubwenge afite. Ahandi nimba peacemaker nk'umupundi tibanyemera bampembera agaciro k'ibyo nzi n'ibyo nakoze. Niyo mpamvu n'abajene bo muri Afrika cyangwa se reka duvantu n'amateka yabo n'uburyo bubaka hazaza h'igihugu, ntabwo umuturirwa kuko umuntu yambaye oya kwavuga kandi umuco ujyana n'ururimi. Iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera, umuco wacu urugenda ukendera, kuko ururimi nirwo ruduhuza, nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho nkabwira umwana wanjye akazabwira uzamukomokaho, akazabwira uzamukomokaho akambwira uko u Rwanda rwateye imbere. Ntabwo niha kwivugisha icyongereza uzankomokaho akavuga igishinwa bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo. Ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco. Ikindi cya kabiri, tukubakira ku mateka. Amateka yacu ntabwo tubibakiraho, turimo turakira ku mateka tuvana ahantu ngo Singapore ngo muri Amerika ngaho abana abakobwa bajya Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano. Ntagose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabya aplika muri za mu tubari, ntavuze hano za Afurika y'Epfo hari n'abajya gukina pornography muri mu bukwe Kampala 2014. Hari abana b'abakobwa batanu bagiye Kampala gukina pornography biza kurangira bamwe bavuyemo, ariko bajya gukina porno muri Kampala bakaza bakabishyira hano naho byo mu bikorwa hano. Usanga twebwe umuco wacu tumuragenda ukendera tukabaho ubuzima none budafite umurongo, ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore, ugasanga umugore mu rugo ntiyubaha umugabo rwose, ni wa muco wagiye bakabumvisha ko ngo abantu barangana. Ntabwo abantu bangana, abantu bashobora gufashanya ariko ntabwo umugore n'umugabo bangana. None se ko umugabo ari umugabo kariwe nyine ubu uhangayikiye urugo. Kandi ikindi mu muco nyarwanda, sosiyete nyarwanda yubakiye ku cyo bita patriarchy. Ni sosiyete cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari ufite ijambo, ntabwo turi matriarchy. Ntabwo mu Rwanda umugore ari ufite ijambo. Amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu, ntabwo umwami kazi ari utegekaga igihugu, ni amateka arahari. Ntabwo tukiyubahiriza, dusigaye tuba mu buzima buvangavanze, utamenye aho twabikuye ibintu turi kwigira muri iyi minsi. Ariko mba mbyitegereza ngiye nkaba mbaye bankabihorera banyenda mbikurikirana. So urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane, raporo zirabigaragaza. Banywa inzoga kurusha amata kandi ubundi abantu bakanywe amata cyane. Ni depresiyo. Urumva umuntu yadafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga. Niba mpera ku wa mbere ndi kuri chat, kwa gatanu wagira bakamara inyo yo kwirebera muri house party, ndateganima kiyengeyo kuko ntago mfite, nta interview mfite yo kujya gufata, nta hantu mfite ho kujya gukora nyine ngo mbe busy. Icya mbere ni ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo gukora buri hejuru ya 18%. Kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umubare munini cyane w'abanyarwanda, 70% y'abantu batuye u Rwanda muri 16% ni abantu urubyiruko. Kandi nta kintu bari gukora. Ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane. Abantu bakiri abajene ntabwo barabasha gukora ku mafaranga. Rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza, no muri ibiri abantu bemera Imana barabizi, se kibi gucunga uri wenyine ikagufata. Iyo udafite ibintu biguhuza se kibi biragutwara, nibwo wumva umuntu ajya gukora ibibi nyine. Ariko iyo uri bizi ntabwo wajya gusinda ufite akazi. Uzi ko mu gitondo ufite akazi ntabwo wajya gusinda. Gusinda ni ubukene, depresiyo, kugira ngo nta hazaza hahari. Ntabwo wambwira ngo ufite imyaka 25 nagukorera nta kazi ugira kagwemba n'ibihumbi 100 ku kwezi, nta n'ubwo n'icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'ahazaza, nta kiba gihari. Ubu rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire, hanyuma wasoma ari minsi 3 muri hangover icyumweru gishire. Urasinda ukajya hangover, ubuzima bugakomeza kubera ko ntabwo ufite icyizere, ntabwo ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi. Mu gitondo se wakapfa bakwirukanishije wabaho gute? Nicyo ngicyo navuga. Or
urumva ntabapfira gushira nubwo haba hari abishoye mu businzi umubare runaka wari mu businzi hari n'abandi bari gukora bari no mu nsengero hari n'abandi bari mu mashuri kwiga hanze hari n'abari kugira ibyo bakurikirana nyine ntago abantu bapfira gushira no kuvuga ngo kuba hari abantu bajya gisimenti ntago bikuraho ko hari abantu bari bajya kanyarira gusenga ntago bikuraho ko hari abantu bajya kwa Gitwaza kwa Rutayisire kwa Masasu kwa Prophet Ernest ntago bikuraho ko hari abandi bari mu mashuri bari kwiga gusa igihe hari nuko byazagira ubwo babandi bahuze bari gukora ibintu byiza bazaza kurwana no kubaka abantu bangiritse niyo ereriyeho mu gihugu nicyo kibazo kizabaho ugasanga abantu ho kujya bazamukane icyarimwe harimo araza gusubira inyuma gushaka kuzamura ba bantu barangaye basinze babaye abasazi babyeyi b'abana batabashije kwiga badakeneye za mituweli aho leta ibigomba gukanguka ikita ikazamura abajeni bose ntihagire abasiga kuko haza bugaruka kurwana na za mayibobo kurwana n'abajura ibyihebe ibintu nk'ibyo ngibyo nyerere ikunda kubaho ku buryo usanga mu bindi bihugu habaho uburyo bwo ku buryo abajeni bagira ibintu bakora bikabahuza hanyuma leta ikamekinga shuwa kuba abajeni bafite icyo gukora kandi batari mu bintu by'ubusinzi ubusambanyi ibintu byo gukora ubusa kuko uko umujeni agenda agatana agata ubwenge niko abatakaza imbaraga zo kuza ku gihugu mu myaka iri imbere ntago igihugu cyacu kizakorerwa n'abantu bazava hanze ni twebwe ntago tuzagikora bo twarasinze ntago tuzagikora twarasaze ni ngombwa ko uzaba ufite ubwenge bwo kugira ngo ubashe kugira ibyo ukora bitanga umusaruro nuba mu bwonko harangiritse nta kintu uzaba umaze uzaba uri umusazi ku muhanda ku isaha mbashe kuba reka tuvuge wenda niba nkora muri jaride mfata ukari akamashini gakupa utwatsi muri jaride ku isaha bakambarira amadolari 40 ni nkora mu rugo rumwe amasaha 3 na amadolari 200 ubwo ni 120 byahangaha nimva mu rugo rumwe nkajya hani nkakora andi masaha 2 ni 180 ubwo ni 200 masaha 5 ninjya hani nkakora andi masaha 3 bikaba amasaha 8 ni 200 ni 320 amafaranga hano umuntu yinjiza ku kwezi pundi tinjiza ku kwezi muri Canada umuntu ukora ibintu bisuzwe ibyo twita fucking job ya mirimo udakora bitewe n'umenye ufite yinjije amafaranga agiye nkura ku kwezi ayinjije mu munsi umwe niyo mpamvu uzasanga umujene ngiye ingana nawe wabashe kuyajya nka Canada cyangwa n'ibindi mu Amerika n'ahandi hari amwisi iteye imbere baha agaciro umurimo n'umukozi ashobora kumara umwaka akazana akagura igipangu ngiyewe nshobora kumara umwaka na nakwisaka igihumbi tiki yo kugira ubavu nkayibura kugira ubavu kandi ndi umukapu hano bemera umupunditi nkisakasaka nkaheba nkaba ntanagira ubavu ngo mare nk'amajoro 3 muri loji zaho nishyura 5,515 ndya nkanywa n'agacupa nkanamuvinga none wa mujene tungana wagiye mu bihugu nka mfate nk'urugero nigeze gushaka akazi muri Qatar i Doha ku duty manager mukuri ikibuga ku bibuga bizaberamo igikombe cy'isi umu duty manager ku mwaka nasanze ahembwa ibihumbi 47 by'amadolari 47 ni miliyoni 47 z'amadolari ku mwaka ubwo ku kwezi uraza kumva amafaranga abahembwa ni nka miliyoni dufashe 47 tukagabanya amezi 12 tujye dukoresha imari n'iminyeso nibyo byiza kugira ngo abantu tujye tubwira abajye bamenya ibyo tuvuga dufate 47 tugabanye 12 ni miliyoni 3,900 dufate ko ari miliyoni 4 ahembwa ku kwezi miliyoni 4 ku kwezi ngiye ku giti cyanjye no kugira nzibone keretse ngiye gufata isambu yo mu cyaro nkayigurisha ariko hariya urumva mwaka arinjiza miliyoni 47 by the way yaza hano akagura inzu hano i Kigali niyo mpamvu n'abajene bavanze bakaza bakagura inzu hano i Kigali bakubaka ama etage abana babyirukanye bari muri karitsiye hano cyangwa se bari mu kazi basaragura inga hano ugasanga nta nubwo yabasha kuva hano ngo ajye gusura iwabo mu cyaro abagurira iyo hene abagurira urwo rukwavu kubera ko hano amafaranga hano abantu bahembwa ni make cyane ntabwo hano nta tegeko ryo muri hari cyo ni cyambere rivuguruye turacyahembwa amafaranga kubera ubwumvikane ntabwo umuntu ahemberwa ibyo yakoze ntabwo umuntu ahemberwa kubera ubwenge afite ahandi nimba peacemaker nk'umupunditi banyemera bampembera agaciro k'ibyo nzi nibyo nakoze niyo mpamvu n'abajene bo muri Afrika cyangwa se reka duvantu n'amateka yabo n'uburyo bakahazaza h'igihugu ntabwo umuturirwa kuko umuntu yambaye oya kwavuga kandi umuco ujyana n'ururimi iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera umuco wacu urugenda ukendera kuko ururimi nirwo ruduhuza nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho nkabwira umwana wawe akazabwira uzamukomokaho akazabwira uzamukomokaho akambwira uko u Rwanda rwateye imbere ntabwo niha kwivugisha icyongereza uzankomokaho akavuga igishinwa bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco
Ikindi cya kabiri tukubakira ku mateka. Amateka yacu ntabwo tubibakira turimo turakira ku mateka tuvana ahantu ngo Singapore ngo muri Amerika ngaho abana abakobwa bajya Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano ntagose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabya aplika muri za mu tubari ntavuze hano za Afurika y'Epfo hari n'abajya gukina pornography muri mu Kampala 2014 hari abana b'abakobwa batanu bagiye Kampala gukina pornography biza kurangira bamwe bavuyemo ariko bajya gukina porno muri i Kampala bakaza bakabishyira hano naho byo mu bikorwa hano usanga twebwe umuco wacu turimo uragenda ukendera tukabaho ubuzima none budafite umurongo ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore ugasanga umugore mu rugo ntiyubaha umugabo rwose ni wa muco wagiye bakabumvisha ko ngo abantu barangana ntago abantu bangana abantu bashobora gufashanya ariko nago umugore n'umugabo bangana none se ko umugabo ari umugabo kariwe nyine ubu uhangayikiye urugo kandi ikindi mu muco nyarwanda society nyarwanda yubakiye ku cyo bita patriarchy ni societe cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari ufite ijambo nago turi matriarchy nago mu Rwanda umugore ari ufite ijambo amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu ntabwo umwami kazi utegekaga igihugu ni amateka arahari ntabwo tukiyubahiriza dusigaye tuba mu buzima buvangavanze utamenye aho twabikuye ibintu turi kwigira muri iyi minsi ariko mba mbyitegereza ngiye nkaba mbari bankabihorera banyenda mbikurikirana so urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane raporo zirabigaragaza banywa inzoga kurusha amata kandi ubundi abantu bakanywa amata cyane ni depression urumva umuntu yadafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga niba mpera ku wa mbere ndi kuri chat kwa gatanu wagira bakamara inyo yo kwirebera muri house party ndateganya imakiye ngeyo kuko ntago mfite nta interview mfite yo kujya gufata nta hantu mfite ho kujya gukora nyine ngo mbe busy cyambere ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo kurabura hejuru ya 18% kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umare munini cyane w'abanyarwanda 70% y'abantu batu Rwanda muri 2016 ni abantu urubyiruko kandi nta kintu bari gukora ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane abantu bakiri abajene ntago barabasha gukora ku mafaranga rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza no muri ibiri y'abantu b'imana Imana barabizi se kibi gucunga uri wenyine ikagufata iyo udafite ibintu biguza se kibira gutwara nibwo wumva umuntu ajya gukora ibibi nyine ariko iyo uri busy ntago wajya gusinda ufite akazi uzi ko mu gitondo ufite akazi ntago wajya gusinda ni ubukene depression wangu nta hazaza hahari ntago wambwira ngo ufite imyaka 25 ntago ukore nta kazi ugira kagwemba n'ibihumbi 100 ku kwezi nta nubwo ubona icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'ahazaza nta kiba gihari rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire hanyuma wasoma ari minisita turi muri hangover icyumweru gishire urasinda ukajya hangover ubuzima bugakomeza kubera ko ntabwo ufite icyizere ntabwo ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi mu gitondo se wakapfa bakwirukanishije wabaho gute nicyo ngicyo navuga urumva ntabapfira gushira nubwo haba hari abishoye mu businzi mu bare runaka wari mu businzi hari nabandi bari gukora bari no mu nsengero hari nabandi bari mu mashuri kwiga hanze hari nabari kugira ibyo bakurikirana nyine ntabwo abantu bapfira gushira ni ukuvuga ngo kuba hari abantu bajya gisimenti ntabwo bikuraho ko hari abantu bari bajya kanyarira gusenga ntabwo bikuraho ko hari abantu bajya kwa Gitwaza kwa Rutayisire kwa Masasu kwa Prophet Rineste ntabwo bikuraho ko hari abandi bari mu mashuri bari kwiga gusa igihari ni uko byazagira ubwo babandi bahuze bari gukora ibintu byiza bazaza kurwana no kubaka ba bantu bangiritse niyo ereriyeho mu gihugu nicyo kibazo kizabaho ugasanga abantu aho kujya bazamukane icyarimwe harimo araza gusubira inyuma gushaka kuzamura ba bantu barangaye basinze babaye abasazi babyeyi b'abana batabashije kwiga badakeneye za mituweli aho leta ibigomba gukanguka ikita ikazamura abajeni bose ntihagire abasiga kuko haza bugaruka kurwana na za mayibobo kurwana n'abajura ibyihebe ibintu nk'ibyo ngibyo nyerere ikunda kubaho ku buryo usanga mu bindi bihugu habaho uburyo bwo ku buryo abajeni bagira ibintu bakora bikabahuza hanyuma leta ikamekinga shuwa kuba abajeni bafite icyo gukora kandi batari mu bintu by'ubusinzi ubusambanyi ibintu byo gukora ubusa kuko
uko umujene agenda gatana gatubwenge niko abatakaza imbaraga zo kuza ku gihugu mu myaka iri imbere ntago igihugu cyacu kizakorerwa n'abantu bazava hanze ni twebwe ntago tuzagikorera twarasinze ntago tuzagikorera twarasaze ni ngombwa ko uzaba ufite ubwenge bwo kugira ngo waje kugira ibyo ukora bitanga umusaruro nuba mu bwonko harangiritse nta kintu uzaba umaze uzaba uri umusazi ku muhanda garuka ko tubiye tubyore ikizima nuko yageze Canada ho gushaka ubuzima n'amafaranga bikunda ntago waba hano mu Rwanda gukora nk'ibihumbi 300 ku kwezi ngo ubone uburyo ujya gukorera amafaranga amadolari 20 ku isaha ko nakazi gasuzugutse muri Canada ko gutoragura amashashi ku mihanda ku isaha amadolari 20 ukoze amasaha 18,200 na amadolari 200 ayo mafaranga hano bahemba ku kwezi ho bayakora amasaha ntago ikizima ari uko batanga ikizima nuko bagiye haragahindura ubuzima ahubwo bajya bagaruka bakurwa babyaye bagura amazina habe investing amafaranga ya ba giving back to the community ndumva rero cyo atari ikibazo ariko nzajya nashaka imenye n'iminyetso hagati y'abariya nabo menye gushwana kwa bicya biteye niba kuko ari visa cyangwa se ari ndi batumvikanyeho nabonye ari nwambwiye ngo afite amakuru kwa Edman yabarishyuye uriya mukobwa kugira ngo bakore mariage bashe kujyana kugira bashe kugera hariya ibyo nzagenda mbitoza kuko ndi pundi ntago nyamvuga amaranga mutima yego ubundi tuteka dukoresha imaye n'imenyetso nkanjye ku kwezi niba iyo nkusanyije aho mvana amafaranga nibyo nkora ninjiza ibihumbi 300 reka mbari byo nibarira mfashe umushahara nkongeho n'utundi tumye n'amfunga ariko ubwo ashobora kuba arenga ko njyewe nkoresha amafaranga menshi ntazi n'uburyo nyakoresha mu ntana akwiriye kuba nashaka umugore kugira ngo ajye agenzura ko apfusa menshi amafaranga nyiramunoki agahita agenda wagira mfite inyatsi ndashaka kuzajya kureba pasiteri akansinyira iminsi ushobora kuba mfite inyatsi nca mu ntoki agahita agenda ariko tuvuge wese dufate ugira 300 ku kwezi hano uhembwa ku kwezi nako ayo imishahara nayo ngiye mbona ku ruhande n'amateka yabo n'uburyo bubaka hazaza h'igihugu ntabwo umuco rero kuko umuntu yambaye oya kuvuga kandi umuco ujyana n'ururimi iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera umuco wacu urugenda ukendera kuko ururimi nirwo ruduhuza nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho nkabwira umwana wanjye akazabwira uzamukomokaho akazabwira uzamukomoka akambwira uko u Rwanda rwateye imbere ntabwo niha kwivugisha icyongereza uzankomoka akavuga igishinwa bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco ikindi cya kabiri tukubakira ku mateka amateka yacu ntabwo tubibakiraho turimo turibakira ku mateka tuvana ahantu ngo Singapore ngo muri Amerika ngaho abana bakobwa bagiye Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano ntabwo bose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabya aplika muri za mu tubari ntavuze hano za Afurika y'epfo hari n'abajya gukina pornography muri mu bukwe Kampala 2014 hari abana b'abakobwa batanu bagiye Kampala gukina pornography biza kurangira bamwe bavuye ariko bajya gukina porno muri Kampala bakaza bakabishyira hano naho byo mu bikorwa hano usanga twebwe umuco wacu turimo uragenda ukendera tukabaho ubuzima none budafite umurongo ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore ugasanga umugore mu rugo ntibibaha umugabo rwose ni wa muco wagiye bakabumvisha ko ngo abantu barangana ntago abantu bangana abantu bashobora gufashanya ariko ntago umugore n'umugabo bangana none se ko umugabo ari umugabo kari wenyine ubu uhangayikiye urugo kandi ikindi mu muco nyarwanda sosiyete nyarwanda yubakiye ku cyo bita patriarchy ni sosiyete cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari bufite ijambo ntago turi matriarchy ntago mu Rwanda umugore ari bufite ijambo amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu ntago umwami kazi yategekaga igihugu ni amateka arahari ntago tukiyubahiriza dusigaye tuba mu buzima buvangavanze utamenye aho twabikuye ibintu turi kwigira muri iyi minsi ariko mba mbyitegereza ngiye nkaba mbari bankabihorera banyenda mbikurikirana so urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane raporo zirabigaragaza banywa inzoga kurusha amata kandi ubundi abantu bakanywa amata cyane ni depression urumva umuntu yadafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga niba mpera ku wa mbere ndi kuri chat kwa gatanu wagira bakamara inyo yo kwirebera muri house party ndategana imaki yengeyo kuko ntago mfite nta interview mfite yo kujya gufata nta hantu mfite wo kujya gukora nyine ngo mbe busy icyambere ni ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo gukora buri hejuru ya 18%
kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umare munini cyane w'abanyarwanda 70% y'abantu batu Rwanda muri 2016 n'abantu urubyiruko kandi nta kintu bari gukora ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane abantu bakiri abajene ntago barabasha gukora ku mafaranga rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza no muri ibiri abantu b'imirimo Imana barabizi se kibi gucunga uri wenyine ikagufata iyo udafite ibintu biguza se kibira gutwara nibwo wumva umuntu ajya gukora ibi binyine ariko iyo uri busy ntago wajya gusinda ufite akazi uzi ko mu gitondo ufite akazi ntago wajya gusinda gusinda n'ubukene depression yo ngo nta hazaza hahari ntago wambwira ngo ufite imyaka 25 nagukore nta kazi ugira kaguhemba n'ibihumbi 100 ku kwezi nta nubwo ubona icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'azaza nta kiba gihari rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire hanyuma basoma ari minsi 3 turi muri hangover icyumweru gishire urasinda ukajya hangover ubuzima bugakomeza kubera ko ntabwo ufite icyizere ntabwo ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi mu gitondo se wakapfa bakwirukanishije wabaho gute nicyo ngicyo navuga urumva ntabapfira gushira nubwo haba hari abishoye mu businzi mubare runaka wari mu businzi hari n'abandi bari gukora bari no mu nsengero hari n'abandi bari mu mashuri kwiga hanze hari n'abari kugira ibyo bakurikirana nyine ntabwo abantu bapfira gushira ni ukuvuga ngo kuba hari abantu bajya gisimenti ntabwo bikuraho ko hari abantu bari bajya kanyarira gusenga ntabwo bikuraho ko hari abantu bajya kwa Gitwaza kwa Rutayisire kwa Masasu kwa Prophet Rineste ntabwo bikuraho ko hari abandi bari mu mashuri bari kwiga gusa igihe ari nuko byazagira ubwo babandi bahuze bari gukora ibintu byiza bazaza kurwana no kubaka abantu bangiritse niyo ereriyeho mu gihugu nicyo kibazo kizabaho ugasanga abantu ho kujya bazamukane icyarimwe harimo araza gusubira inyuma gushaka kuzamura ba bantu barangaye basinze babaye abasazi babyeyi b'abana batabashije kwiga badakeneye za mituweli aho leta ibigomba gukanguka ikita ikazamura abajeni bose ntihagire abasiga kuko haza bugaruka kurwana na za mayibobo kurwana n'abajura ibyihebe ibintu nk'ibyo ngibyo niyo rero ikunda kubaho ku buryo usanga mu bindi bihugu habaho uburyo bwo ku buryo abajeni bagira ibintu bakora bikabahuza hanyuma leta ikamekinga shuwa kuba abajeni bafite icyo gukora kandi batari mu bintu by'ubusinzi ubusambanyi ibintu byo gukora ubusa kuko uko umujeni agenda agatana agata ubwenge niko abatakaza imbaraga zo kuza ku gihugu mu myaka iri imbere ntago igihugu cyacu kizakorerwa n'abantu bazava hanze ni twebwe ntago tuzagikora twarasinze ntago tuzagikora twarasaze ni ngombwa ko uzaba ufite ubwenge bwo kugira ngo waje kugira ibyo ukora bitanga umusaruro nuba mu bwonko harangiritse nta kintu uzaba umaze uzaba uri umusazi ku muhanda ku isaha mbashe kuba reka tuvuge wenda niba nkora muri jaride mfata ukara akamashini gakupa utwatsi muri jaride ku isaha bakambarira $40,000 ni nkora mu rugo rumwe amasaha 3 na madolari iryibiri ubwo ni 2020 byahangaha nimva mu rugo rumwe nkajya hani nkakora andi masaha birata abiri ni 2080 ubwo ni 2200 masaha 5 ninjya hani nkakora andi masaha 3 bikaba masaha 8 ni iryibiri ni 320 amafaranga hano umuntu yinjiza ku kwezi pundi tinjiza ku kwezi muri Canada umuntu ukora ibintu bisuzugwa ibyo twita fucking job ya mirimo udakora bitewe n'ubumenyi ufite yinjije amafaranga agiye nkura ku kwezi ayinjije mu munsi umwe niyo mpamvu uzasanga umujene ngiye ingana nawe ubashe kuyajya nka Canada cyangwa n'ibindi muri Amerika n'ahandi hari amwisiteye imbere baha agaciro umurimo n'umukozi ashobora kumara umwaka akazana akagura igipangu ngiye nshobora kumara umwaka na nakwisaka igihumbi tiki yo kugira ubavu nkayibura kugira ubavu kandi ndi umukapo hano bemera umupunditi nkisakasaka nkaheba nkaba ntanagira ubavu ngo mare nk'amajoro atatu muri loji zaho nishyura 5,500 ndya nkanywa n'agacupa nkana moving none wa mujene tungana wagiye mu bihugu nka mfate nk'urugero nigeze gushaka akazi muri Qatar Idoha ku duty manager kuri ikibuga ku bibuga bizaberamo igikombe cy'isi umu duty manager ku mwaka nasanze ahembwa $47,000 by'amadolari $47,000 ni $47,000 z'amadolari ku mwaka ubwo ku kwezi uraza kumva amafaranga abahembwa ni nka miliyoni dufashe 47 tukagabanya amezi 12 tujye dukoresha imari n'iminyeso n'ibyo byiza kugira ngo abantu tujye tubwira abajye bamenya ibyo tuvuga dufate 47 tugabanye 12
ni miliyoni 3,900,000 dufate ko ari miliyoni nyahembwa ku kwezi. Miliyoni nye ku kwezi ngiye ku giti cyanjye no kugira nzibone. Keretse ngiye gufata isambu yo mu cyaro nkayigurisha. Ariko hariya urumva mu mwaka arinjiza miliyoni 47. By the way yaza hano akagura inzu hano i Kigali, niyo mpamvu n'abajene bavanze bakaza bakagura inzu hano i Kigali bakubaka amayetaje. Abana babyirukanye bari muri karitsi ya hano cyangwa se bari mu kazi bataragura hano ugasanga nta nubwo yabasha kuva hano ngo ajye gusura iwabo mu cyaro abagurira iyo hene abagurira urwo rukwavu, kubera ko hano amafaranga hano abantu bahembwa ni make cyane. Ntabwo hano nta tegeko ryo murimo hari cyo ni cyambere rivuguruye, turacyahembwa amafaranga kubera ubwumvikane. Ntabwo umuntu ahemberwa ibyo yakoze, ntabwo umuntu ahemberwa kubera ubwenge afite. Ahandi nimba peacemaker nk'umupundi tibanyemera bampembera agaciro k'ibyo nzi nibyo nakoze. Niyo mpamvu bona abajene bo muri Afrika cyangwa se reka duvantu n'amateka yabo n'uburyo bakahazaza h'igihugu, ntabwo umuturirwa kuko umuntu yambaye oya kwavuga kandi umuco ujyana n'ururimi. Iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera, umuco wacu ubugenda ukendera, kuko ururimi nirwo ruduhuza, nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho nkabwira umwana wanjye akazabwira uzamukomokaho akamubwira uko u Rwanda rwateye imbere. Ntabwo niha kwivugisha icyongereza uza nkomoka akavuga igishinwa bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo. Ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco. Ikindi cya kabiri tukubakira ku mateka. Amateka yacu ntabwo tubibakiraho, turimo tubakira ku mateka tuvana ahantu ngo Singapore ngo muri Amerika ngaho abana bakobwa bajya Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano. Ntabwo bose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabya aplika muri za mu tubari, ntavuze hano za Afurika y'Epfo. Hari n'abajya gukina pornography muri mu bukwe Kampala 2014, hari abana b'abakobwa batanu bagiye Kampala gukina pornography biza kurangira bamwe bavuyemo, ariko bajya gukina porno muri Kampala bakaza bakabishyira hano naho byo mu bikorwa hano. Usanga twebwe umuco wacu turimo uragenda ukendera, tukabaho ubuzima none budafite umurongo. Ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore, ugasanga umugore mu rugo ntiyubaha umugabo rwose, ni wa muco wagiye bakabumvisha ko ngo abantu barangana. Ntabwo abantu bangana, abantu bashobora gufashanya ariko ntabwo umugore n'umugabo bangana. None se ko umugabo ari umugabo kari wonyine ubu uhangayikiye urugo. Kandi ikindi mu muco nyarwanda, sosiyete nyarwanda yubakiye ku cyo bita patriarchy. Ni sosiyete cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari bufite ijambo. Ntabwo turi matriarchy, ntabwo mu Rwanda umugore ari bufite ijambo. Amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu, ntabwo umwami kazi wategekaga igihugu, ni amateka arahari. Ntabwo tukiyubahiriza, dusigaye tuba mu buzima buvangavanze, utamenye aho twabikuye ibintu turi kwigira muri iyi minsi. Ariko mba mbyitegereza ngiye nkaba mbari bankabihorera banyenda mbikurikirana. So urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane, raporo zirabigaragaza. Banywa inzoga kurusha amata, kandi ubundi abantu bakanywe amata cyane. Ni depression. Urumva umuntu yadafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga. Niba mpera ku wa mbere ndi kuri chat, ku wa gatanu wagera bakamara inyo yo kwirebera muri house party, ndateganije imaki yengeyo kuko ntago mfite, nta interview mfite yo kujya gufata, nta hantu mfite wo kujya gukora nyine ngo mbe busy. Icya mbere ni ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo gukora buri hejuru ya 18%. Kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umubare munini cyane w'Abanyarwanda, 70% y'abantu batuye u Rwanda muri 2016 ni abantu urubyiruko. Kandi nta kintu bari gukora. Ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane. Abantu bakiri abajene ntabwo barabasha gukora ku mafaranga. Rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza, no muri ibiri y'abantu bemera Imana barabizi, se kibi gucunga uri wenyine ikagufata. Iyo udafite ibintu biguza se kibi biragutwara, nibwo wumva umuntu ajya gukora ibibi nyine. Ariko iyo uri busy ntabwo wajya gusinda ufite akazi. Uzi ko mu gitondo ufite akazi ntabwo wajya gusinda. Gusinda ni ubukene, depression, kuvuga ngo nta hazaza hahari. Ntabwo wambwira ngo ufite imyaka 25 nagukore nta kazi ugira kaguhemba n'ibihumbi 100 ku kwezi, nta nubwo ubona icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'ahazaza, nta kiba gihari. Ubu rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire, hanyuma wasoma ari minsi turi muri hangover icyumweru gishire, urasinda ukajya hangover ubuzima bugakomeza, kubera ko ntabwo ufite icyizere, ntabwo ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi. Mu gitondo se wakapfa bakwirukana sheje wabaho gute? Nicyo ngicyo navuga. Thank you.
urumva ntabapfira gushira nubwo haba hari abishoye mu businzi umubare runaka wari mu businzi hari n'abandi bari gukora bari no mu nsengero hari n'abandi bari mu mashuri kwiga hanze hari n'abari kugira ibyo bakurikirana nyine ntabwo abantu bapfira gushira ni ukuvuga ngo kuba hari abantu bajya gisimenti ntabwo bikuraho ko hari abantu bari bajya kanyarira gusenga ntabwo bikuraho ko hari abantu bajya kwa Gitwaza kwa Rutayisire kwa Masasu kwa Prophet Rineste ntabwo bikuraho ko hari abandi bari mu mashuri bari kwiga gusa igihe hari nuko byazagira ubwo babandi bahuze bari gukora ibintu byiza bazaza kurwana no kubaka abantu bangiritse niyo ereriyeho mu gihugu nicyo kibazo kizabaho ugasanga abantu ho kujya bazamukane icyarimwe harimo araza gusubira inyuma gushaka kuzamura ba bantu barangaye basinze babaye abasazi babyeyi b'abana batabashije kwiga badakeneye za mituweli aho leta ibigomba gukanguka ikita ikazamura abajeni bose ntihagire basiga kuko haza bugaruka kurwana na za mayibobo kurwana n'abajura ibyihebe ibintu nk'ibyo ngibyo niyo rero ikunda kubaho ku buryo usanga mu bindi bihugu habaho uburyo ku buryo abajeni bagira ibintu bakora bikabahuza hanyuma leta ikamekinga shuwa kuba abajeni bafite icyo gukora kandi batari mu bintu by'ubusinzi ubusambanyi ibintu byo gukora ubusa kuko uko umujeni agenda agatana gato ubwenge niko abatakaza imbaraga zo kuza ku gihugu mu myaka iri imbere ntago igihugu cyacu kizakorerwa n'abantu bazava hanze ni twebwe ntago tuzagikora twarasinze ntago tuzagikora twarasaze ni ngombwa ko uzaba ufite ubwenge bwo kugira ngo waje kugira ibyo ukora bitanga umusaruro nuba mu bwonko harangiritse nta kintu uzaba umaze uzaba uri umusazi ku muhanda bigaruka ko tubiye tubyibira ikizima nuko yageze Canada ho gushaka ubuzima n'amafaranga bikunda ntago waba hano mu Rwanda gukora nk'ibihumbi 300 ku kwezi ngo ubone uburyo ujya gukorera amafaranga amadolari 20 ku isaha ko n'akazi gasuzugutse muri Canada ko gutoragura amashashi ku mihanda ku isaha amadolari 20 koza amasaha 18,200 na amadolari 200 ayo mafaranga hano bahemba ku kwezi ho bayakora amasaha ntabwo ikizima ari uko batanikizima n'uko bagiye hari agahindura ubuzima ahubwo bajya bagaruka bakurwa babyaye bagura amazina habe investing amafaranga ya bagiving back to the community ndumva rero cyo atari ikibazo ariko nzajya nashaka imenye n'iminyetso hagati y'abariya nabo menye gushwana kwa bicyabiteye niba kuko ari visa cyangwa se arindi batumvikanyeho nabonye ari n'uwambwiye ngo afite amakuru ko Edmund yabarishyuye uriya mukobwa kugira ngo bakore mariage bashe kujyana kugira bashe kugera hariya ibyo nzagenda mbitoza kuko ndi punditi ntabwo nyamvuga amarangamutima yego ubundi tureka dukoresha imari n'imenyetso nkanjye ku kwezi niba iyo nkusanyije aho mvana amafaranga n'ibyo nkora ninjiza 300,000 reka mbari ibyo nibarira mfashe umushahara nkongeho n'utundi tundi n'amfundapfundikanya ariko ubwo ashobora kuba arenga ko njyewe nkoresha amafaranga menshi ntazi n'uburyo nyakoreshamo nanakwiriye kuba nashaka umugore kugira ngo ajye agenzura ko apfusa menshi amafaranga nyira mu ntoki agahita agenda wagira mfite inyatsi ndashaka kuzajya kureba pasiteri akansinyira iminsi nshobora kuba mfite inyatsi nshya mu ntoki agahita agenda ariko tuvuge wese dufate 300,000 ku kwezi hano uhembwa ku kwezi nako ayo imishahara nayo ngiye mbona ku ruhande abantu n'amateka yabo n'uburyo bubaka ahazaza h'igihugu ntabwo umuco ureberwa kuko umuntu yambaye oya kuvuga kandi umuco ujyana n'ururimi iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera umuco wacu ugenda ukendera kuko ururimi nirwo ruduhuza nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho nkabwira umwana wawe akazabwira uzamukomokaho akazabwira uzamukomokaho akamubwira uko u Rwanda rwateye imbere ntabwo niha kwivugisha icyongereza uzankomokaho akavuga igishinwa bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco ikindi cya kabiri tukubakira ku mateka amateka yacu ntabwo tubibakiraho turimo turakira ku mateka tuvana ahantu ngo Singapore ngo muri Amerika ngaho abana bakubwa ajya Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano ntagose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabya aplika muri za mu tubari ntavuze hano za Afurika y'epfo hari n'abajya gukina pornography muri mu Kampala 2014 hari abana b'abakobwa batanu bagiye Kampala gukina pornography biza kurangira bamwe bavuyemo ariko bajya gukina porno muri Kampala bakaza bakabishyira hano naho byo mu bikorwa hano usanga twebwe umuco wacu tumuragenda ukendera tukabaho ubuzima none budafite umurongo ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore ugasanga umugore murugo ntiyubaha umugabo rwose ni wa muco wagiye bakabumvisha ko ngo abantu barangana ntago abantu bangana abantu bashobora gufashanya ariko ntago umugore n'umugabo bangana none se ko umugabo ari umugabo kariwe nyine ubu uhangayikiye urugo
kandi ikindi mu cyonyarwanda societe nyarwanda yubakiye cyo bita patriarchy ni societe cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari ufite ijambo nago turi matriarchy nago mu Rwanda umugore ari ufite ijambo amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu nago umwami kazi ari utegeka igihugu na amateka arahari nago twari nago tukibahiriza dusigaye to mu buzima buvanga vanze utamenye twabikuye ibintu turi kwigira muri iminsi ariko mba mbyitegereza ngiye nka bambari bankabihorera banyenda mbikurikirana So urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane raporo zirabigaragaza banywa inzoga kurusha amata kandi ubundi abantu bakanywa amata cyane ni depression urumva umuntu yadafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga niba mpera ku wa mbere ndi kuri chat kwa gatanu wagira bakamara inyo yo kwirebera muri house party ndategana imakiyengeyo kuko ntago mfite nta interview mfite yo kujya gufata nta hantu mfite ho kujya gukora nyine ngo mbe busy icyambere ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo kura burije ya 18 kwijana kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umare munini cyane w'abanyarwanda 70% y'abantu batu Rwanda muri 2016 n'abantu urubyiruko kandi nta kintu bari gukora ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane abantu bakiri abajene ntago barabasha gukora ku mafaranga rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza no muri ibiri abantu b'imana barabizi se kibi gucunga uri wenyine ikagufata iyo udafite ibintu biguza se kibira gutwara nibwo wumva umuntu ajya gukora ibi binyine ariko iyo uri busy ntago wajya gusinda ufite akazi uzi ko mu gitondo ufite akazi ntago wajya gusinda ni ubukene depression yo ngo nta hazaza hahari ntago wambwira ngo ufite imyaka 25 ntago ukore nta kazi ugira kagwemba n'ibihumbi 100 ku kwezi nta nubwo ubona icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'ahazaza nta kiba gihari ubu rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire hanyuma wasoma ari minisita turi muri hangover icyumweru gishire urasinda ukajya hangover ubuzima bugakomeza kubera ko ntago ufite icyizere ntago ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi mu gitondo se wakapfa bakwirukanishije wabaho gute nicyo ngicyo navuga ku isaha mbashe kuba reka tuvuge wenda niba nkora muri jardin mfata ukari akamashini gakupa utwatsi muri jardin ku isaha bakambarira amadolari 40 ni nkora mu rugo rumwe amasaha 3 na amadolari iryibiri ubwo ni 120 byahangaha nimva mu rugo rumwe nkajya hani nkakora andi masaha birata abiri ni 280 ubwo ni 200 masaha 5 ninjya hani nkakora andi masaha 3 bikaba amasaha 8 ni ryibiri ni 320 amafaranga hano umuntu yinjiza ku kwezi pundi tinjiza ku kwezi muri Canada umuntu ukora ibintu bisuzwe ibyo twita fucking job ya mirimo udakora bitewe n'ubumenyi ufite yinjije amafaranga agiye nkura ku kwezi ayinjije mu munsi umwe niyo mpamvu uzasanga umujene ngiye ingana nawe ubashe kuyajya nka Canada cyangwa n'ibindi na Amerika n'ahandi hari amwisite imbere baha agaciro umurimo n'umukozi ashobora kumara umwaka akazana akagura igipangu ngiye nshobora kumara umwaka na nakwisaka igihumbi tiki yo kugira ubavu nkayibura kugira ubavu kandi ndi umukapo hano bemera umupunditi nkisakasaka nkaheba nkaba ntanagira ubavu ngo mare nk'amajoro atatu muri loji zaho nishyura 5,500 ndya nkanywa n'agacupa nkana moving none wa mujene tungana wagiye mu bihugu nka mfate nk'urugero nigeze gushaka akazi muri Qatar i Doha ku duty manager mukuru ikibuga ku bibuga bizaberamo igikombe cy'isi umu duty manager ku mwaka nasanze ahembwa ibihumbi 47 by'amadolari 47 ni miliyoni 47 z'amadolari ku mwaka ubwo ku kwezi uraza kumva amafaranga abahembwa ni nka miliyoni dufashe 47 tukagabanya amezi 12 tujye dukoresha imari n'iminyeso nibyo byiza kugira ngo abantu tujye tubwira abajye bamenya ibyo tuvuga dufate 47 tugabanye 12 ni miliyoni 3,900,000 dufate ko ari miliyoni nyahembwa ku kwezi miliyoni nye ku kwezi ngiye ku giti cyanjye no kugira nzibone keretse ngiye gufata isambu yo mu cyaro nkayigurisha ariko hariya urumva mu mwaka arinjiza miliyoni 47 by the way yaza hano akagura inzu hano i Kigali niyo mpamvu n'abajene bavanze bakaza bakagura inzu hano i Kigali bakubaka ama etage abana babyirukanye bari muri karitsi ya hano cyangwa se bari mu kazi basaragura inga hano ugasanga nta nubwo yabasha kuva hano ngo ajye gusura iwabo mu cyaro abagurira iyo hene abagurira urwo rukwavu kubera ko hano amafaranga hano abantu bahembwa ni make cyane ntabwo hano nta tegeko ry'umurimo hari cyo ni icya mbere rivuguruye turacyahembwa amafaranga
kubera ubwumvikane ntago umuntu ahemberwa ibyo yakoze ntago umuntu ahemberwa kubera ubwenge afite ahandi nimba peacemaker nk'umupundi tibanyemera bampembera agaciro k'ibyonzi nibyo nakoze niyo mpamvu bona abajene bo muri Afrika cyangwa se reka duvantu n'amateka yabo n'uburyo bakahazaza igihugu ntago umuturirwa kuko umuntu yambaye oya kwavuga kandi umucujyana n'ururimi iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera umuco wacu urugenda ukendera kuko ururimi nirwo ruduhuza nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho nkabwira umwana wanjye akazabwira uzamukomokaho akazabwira uzamukomoka akambwira uko u Rwanda rwateye imbere ntabwo niha kwivugisha icyongereza uzankomoka akavuga igishinwa bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco ikindi cya kabiri tukubakira ku mateka amateka yacu ntabwo tubibakiraho turimo turibakira ku mateka tuvana ahantu ngo Singapore ngo muri Amerika ngaho abana bakubwa ajya Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano ntabwo bose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabya aplika muri za mutubari ntavuze hano za Afurika y'Epfo hari n'abajya gukina pornography muri mu bugi Kampala 2014 hari abana b'abakobwa batanu bagiye Kampala gukina pornography biza kurangira bamwe bavuye ariko bajya gukina porno muri Kampala bakaza bakabishyira hano naho byo mu bikorwa hano usanga twebwe umuco wacu tumagenda ukendera tukabaho ubuzima none ubudafite umurongo ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore ugasanga umugore mu rugo ntibibaha umugabo rwose ni wa muco wagiye bakabumvisha ngo abantu barangana ntago abantu bangana abantu bashobora gufashanya ariko ntago umugore n'umugabo bangana none se ko umugabo ari umugabo kariwe nyine uhangayikiye urugo kandi ikindi mu muco nyarwanda societe nyarwanda yubakiye ku cyo bita patriarchy ni societe cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari bufite ijambo ntago turi matriarchy ntago mu Rwanda umugore ari bufite ijambo amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu ntago umwami kazi ari utegeka igihugu ni amateka arahari ntago tukiyubahiriza dusigaye tuba mu buzima buvangavanze utamenye aho twabikuye ibintu turi kwigira muri iyi minsi ariko mba mbyitegereza ngiye nkaba mbari bankabihorera banyenda mbikurikirana So urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane raporo zirabigaragaza banywa inzoga kurusha amata kandi ubundi abantu bakanywe amata cyane ni depression urumva umuntu yadafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga niba mpera kuwa mbere ndi kuri chat kwa gatanu wagera bakamara inyo yo kwirebera muri house party ndategana imakiye ngeyo kuko ntago mfite nta interview mfite yo kujya gufata nta hantu mfite wo kujya gukora nyine ngo mbe busy icyambere ni ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo gukora burije 18% kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umare munini cyane w'abanyarwanda 70% y'abantu batu Rwanda muri 16% ni abantu urubyiruko kandi nta kintu bari gukora ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane abantu bakiri abajene ntago barabasha gukora ku mafaranga rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza no muri ibiri abantu b'Imana barabizi se kibi gucunga uri wenyine ikagufata iyo udafite ibintu biguza se kibira gutwara nibwo wumva umuntu ajya gukora ibi binyine ariko iyo uri busy ntago wajya gusinda ufite akazi uzi ko mu gitondo ufite akazi ntago wajya gusinda n'ubukene depression wangu ngo nta hazaza hahari ntago wambwira ngo ufite imyaka 25 nagukore nta kazi ugira kaguhemba n'ibihumbi 100 ku kwezi nta nubwo ubona icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'ahazaza nta kiba gihari rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire hanyuma wasoma ari minisita turi muri hangover icyumweru gishire urasinda ukajya hangover ubuzima bugakomeza kubera ko ntabwo ufite icyizere ntabwo ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi mu gitondo se wakapfa bakwirukanishije wabaho gute nicyo ngicyo navuga urumva ntabapfira gushira nubwo haba hari abishoye mu businzi mubare runaka wari mu businzi hari n'abandi bari gukora bari no mu nsengero hari n'abandi bari mu mashuri kwiga hanze hari n'abari kugira ibyo bakurikirana nyine ntabwo abantu bapfira gushira ni ukuvuga ngo kuba hari abantu bajya gisimenti ntabwo bikuraho ko hari abantu bari bajya kanyarira gusenga ntabwo bikuraho ko hari abantu bajya kwa Gitwaza kwa Rutayisire kwa Masasu kwa Prophet Ernest ntabwo bikuraho ko hari abandi bari mu mashuri bari kwiga gusa igihe hari nuko
byazagira ubwo babandi bahuze bari gukora ibintu byiza bazaza kurwana no kubaka ba bantu bangiritse niyo ereriyeho mu gihugu nicyo kibazo kizabaho ugasanga abantu ho kujya bazamukane icyarimwe harimo araza gusubira inyuma gushaka kuzamura ba bantu barangaye basinze babaye abasazi babyeyi b'abana batabashije kwiga badakeneye za mituweli aho leta ibigomba gukanguka ikita ikazamura abajeni bose ntihagire abasiga kuko haza bugaruka kurwana na za mayibobo kurwana n'abajura ibyihebe ibintu nk'ibyo ngibyo niyo rero ikunda kubaho ku buryo usanga mu bindi bihugu habaho uburyo bwo ku buryo abajeni bagira ibintu bakora bikabahuza hanyuma leta ikamekinga shuwa kuba abajeni bafite icyo gukora kandi batari mu bintu by'ubusinzi ubusambanyi ibintu byo gukora ubusa kuko uko umujeni agenda agatana agata ubwenge niko abatakaza imbaraga zo kuza ku gihugu mu myaka iri imbere ntago igihugu cyacu kizakorerwa n'abantu bazava hanze ni twebwe ntago tuzagikora bo twarasinze ntago tuzagikora twarasaze ni ngombwa ko uzaba ufite ubwenge bwo kugira ngo ubashe kugira ibyo ukora bitanga umusaruro nuba mu bwonko harangiritse nta kintu uzaba umaze uzaba uri umusazi ku muhanda ku isaha mbashe kuba reka tuvuge wenda niba nkora muri jaride mfata kariya kamashini gakupa utwatsi muri jaride ku isaha bakambarira amadolari 40 ni nkora mu rugo rumwe amasaha 3 na amadolari 200 ubwo ni 120 byahangaha nimva mu rugo rumwe nkajya hani nkakora andi masaha 2 ni 180 ubwo ni 200 masaha 5 ninjya hani nkakora andi masaha 3 bikaba amasaha 8 ni 200 ni 320 amafaranga hano umuntu yinjiza ku kwezi pundi tinjiza ku kwezi muri Canada umuntu ukora ibintu bisuzugwa ibyo twita fucking job ya mirimo udakora bitewe n'ubumenyi ufite yinjije amafaranga agiye nkura ku kwezi ayinjije mu munsi umwe niyo mpamvu uzasanga umujeni ngiye ingana nawe ubashe kuyajya nka Canada cyangwa n'ibindi na Amerika n'ahandi hari amwisiteye imbere baha agaciro umurimo n'umukozi ashobora kumara umwaka akazana akagura igipangu ngiye nshobora kumara umwaka na nakwisaka igihumbi tiki yo kugira ubavu nkayibura kugira ubavu kandi ndi umukapo hano bemera umupunditi nkisakasaka nkaheba nkaba ntanagira ubavu ngo mare nk'amajoro 3 muri loji zaho nishyura 5,000 ndya nkanywa n'agacupa nkana moving none wa mujeni tungana wagiye mu bihugu nka mfate nk'urugero nigeze gushaka akazi muri Qatar i Doha ku duty manager mukuru ikibuga ku bibuga bizaberamo igikombe cy'isi umu duty manager ku mwaka nasanze ahembwa ibihumbi 47 by'amadolari 47 ni miliyoni 47 z'amadolari ku mwaka ubwo ku kwezi uraza kumva amafaranga abahembwa ni nka miliyoni dufashe 47 tugagabanya amezi 12 tujye dukoresha imari n'iminyetso n'ibyo byiza kugira ngo abantu tujye tubwira abajye bamenya ibyo tuvuga dufate 47 tugabanye 12 ni miliyoni 3,900,000 dufate ko ari miliyoni nyahembwa ku kwezi miliyoni nye ku kwezi ngiye ku giti cyanjye no kugira nzibone keretse ngiye gufata isambu yo mu cyaro nkayigurisha ariko hariya urumva mu mwaka arinjiza miliyoni 47 by the way yaza hano akagura inzu hano i Kigali niyo mpamvu n'abajene bavanze bakaza bakagura inzu hano i Kigali bakubaka amayetaje abana babyirukanye bari muri karitsi ya hano cyangwa se bari mu kazi bataraguringa hano ugasanga nta nubwo yabasha kuva hano ngo ajye gusura iwabo mu cyaro abagurira iyo hene abagurira urwo rukwavu kubera ko hano amafaranga hano abantu bahembwa ni make cyane ntabwo hano nta tegeko ry'umurimo hari cyo n'icyambere rivuguruye turacyahembwa amafaranga kubera ubwumvikane ntabwo umuntu ahemberwa ibyo yakoze ntabwo umuntu ahemberwa kubera ubwenge afite ahandi nimba peacemaker nk'umupunditi banyemera bampembera agaciro k'ibyo nzi n'ibyo nakoze niyo mpamvu bona abajene bo muri Afrika cyangwa se reka duvantu n'amateka yabo n'uburyo bubaka hazaza h'igihugu ntabwo umuturirwa kuko umuntu yambaye oya kuvuga kandi umuco ujyana n'ururimi iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera umuco wacu ubugenda ukendera kuko ururimi nirwo ruduhuza nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho nkabwira umwana wanjye akazabwira uzamukomokaho akazabwira uzamukomoka akambwira uko u Rwanda rwateye imbere ntabwo niha kwivugisha icyongereza uzankomoka akavuga igishinwa bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco ikindi cya kabiri tukubakira ku mateka amateka yacu ntabwo tubibakiraho turimo turibakira ku mateka tuvana ahantu ngo Singapore ngo muri Amerika ngaho abana bakobwa bagiye Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano ntabwo bose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabya aplika muri za mu tubari ntavuze hano za Afurika y'epfo hari n'abajya gukina pornography muri mu bukwe Kampala 2014 hari abana b'abakobwa 5 bagiye Kampala gukina pornography biza kurangira bamwe bavuyemo ariko bajya gukina porno muri Kampala
bakaza bakabishyira hano naho byo mu bikorwa hano usanga twebwe umuco wacu tumuragenda ukendera tukabaho ubuzima none ubudafite umurongo ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore ugasanga umugore mu rugo ntibaha umugabo rwose ni wa muco wagiye bakabumvisha ko ngo abantu barangana ntago abantu bangana abantu bashobora gufashanya ariko nago umugore n'umugabo bangana none se ko umugabo ari umugabo kari wonye n'ubu uhangayikiye urugo kandi ikindi mu muco nyarwanda societe nyarwanda yubakiye ku cyo bita patriarchy ni societe cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari bufite ijambo nago turi matriarchy nago mu Rwanda umugore ari bufite ijambo amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu ntabwo umwami kazi urategekaga igihugu ni amateka arahari ntabwo tukiyubahiriza dusigaye tuba mu buzima buvangavanze utamenye aho twabikuye ibintu turi kwigira muri iyi minsi ariko mba mbyitegereza ngiye nkaba mbari bankabihorera banyenda mbikurikirana so urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane raporo zirabigaragaza banywa inzoga kurusha amata kandi ubundi abantu bakanywa amata cyane ni depression urumva umuntu yadafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga niba mpera ku wa mbere ndi kuri chat kwa gatanu wagera bakamara inyo yo kwirebera muri house party ndategana imaki yengeyo kuko ntago mfite nta interview mfite yo kujya gufata nta hantu mfite wo kujya gukora nyine ngo mbe busy icyambere ni ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo gukora burije ya 18 ku ijana kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umare munini cyane w'abanyarwanda 70 ku ijana y'abantu batuye u Rwanda muri 16 ni abantu urubyiruko kandi nta kintu bari gukora ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane abantu bakiri abajene ntabwo barabasha gukora ku mafaranga rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza no muri ibiri abantu b'imana Imana barabizi se kibi gucunga uri wenyine ikagufata iyo udafite ibintu biguza se kibira gutwara nibwo wumva umuntu ajya gukora ibi binyine ariko iyo uri busy ntabwo wajya gusinda ufite akazi uzi ko mu gitondo ufite akazi ntabwo wajya gusinda ni ubukene depression wangu ngo nta hazaza hahari ntabwo wambwira ngo ufite imyaka 25 nagukore nta kazi ugira kaguhemba n'ibihumbi ijana ku kwezi nta nubwo ubona icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'ahazaza nta kiba gihari ubu rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire hanyuma wasoma ari minsi turi muri hangover icyumweru gishire urasinda ukajya hangover ubuzima bugakomeza kubera ko ntabwo ufite icyizere ntabwo ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi mu gitondo se wakapfa bakwirukanishije wabaho gute nicyo ngicyo navuga urumva ntabapfira gushira nubwo haba hari abishoye mu businzi mubare runaka wari mu businzi hari n'abandi bari gukora bari no mu nsengero hari n'abandi bari mu mashuri kwiga hanze hari n'abari kugira ibyo bakurikirana nyine ntabwo abantu bapfira gushira ni ukuvuga ngo kuba hari abantu bajya gisimenti ntabwo bikuraho ko hari abantu bari bajya kanyarira gusenga ntabwo bikuraho ko hari abantu bajya kwa Gitwaza kwa Rutayisire kwa Masasu kwa Prophet Rineste ntabwo bikuraho ko hari abandi bari mu mashuri bari kwiga gusa igihe ari nuko byazagira ubwo babandi bahuze bari gukora ibintu byiza bazaza kurwana no kubaka ba bantu bangiritse niyo ereriyeho mu gihugu nicyo kibazo kizabaho ugasanga abantu aho kujya bazamukane icyarimwe harimo araza gusubira inyuma gushaka kuzamura ba bantu barangaye basinze babaye abasazi babyeyi b'abana batabashije kwiga badakeneye za mituweli aho leta ibigomba gukanguka ikita ikazamura abajeni bose ntihagire abasiga kuko hazabugaruka kurwana na za mayibobo kurwana n'abajura ibyihebe ibintu nk'ibyo ngibyo niyo rero ikunda kubaho ku buryo usanga mu bindi bihugu habaho uburyo ku buryo abajeni bagira ibintu bakora bikabahuza hanyuma leta ikamekinga shuwa kuba abajeni bafite icyo gukora kandi batari mu bintu by'ubusinzi ubusambanyi ibintu byo gukora ubusa kuko uko umujeni agenda agatana agata ubwenge niko abatakaza imbaraga zo kuza ku gihugu mu myaka iri imbere ntago igihugu cyacu kizakorerwa n'abantu bazava hanze ni twebwe ntago tuzagikora twarasinze ntago tuzagikora twarasaze ni ngombwa ko uzaba ufite ubwenge bwo kugira ngo waje kugira ibyo ukora bitanga umusaruro nuba mu bwonko harangiritse nta kintu uzaba umaze uzaba uri umusazi ku muhanda
n'amateka yabo n'uburyo bubaka ahazaza h'igihugu. Ntabwo umuco ureberwa kuko umuntu yambaye oya kuko avuga, kandi umuco ujyana n'ururimi. Iyo ururimi rw'ikinyarwanda rugenda rukendera, umuco wacu ugenda ukendera, kuko ururimi nirwo ruduhuza, nirwo rutuma njyewe nzabwira ibyambayeho, nkabwira umwana wanjye akazabwira uzamukomokaho, akazabwira uzamukomoka, akambwira uko u Rwanda rwateye imbere. Ntabwo niha kwivugisha icyongereza uzankomoka akavuga igishinwa, bizarangira kuba ari inkuru bitunaniye z'ibintu byabayeho cyangwa ibyo twabayemo. Ururimi usanga ariyo ntwaro ya mbere y'umuco. Ikindi cya kabiri, tukubakira ku mateka. Amateka yacu ntabwo tubibakiraho, turimo tubakira ku mateka tuvana ahantu, ngo Singapore, ngo muri Amerika, ngaho abana abakobwa bajya Dubai ibyo babonye bakaza bagahita bishyira mu bikorwa hano. Ntabwo bose aho bajya mu tubari bakabyina bambaye ubusa bakaza bakabyapurika muri za mu tubari, ntavuze hano. Za Afurika y'Epfo hari n'abajya gukina pornography muri mu bukwe Kampala 2014, hari abana b'abakobwa batanu bagiye Kampala gukina pornography, biza kurangira bamwe bavuyemo, ariko bajya gukina porno muri Kampala bakaza bakabishyira hano, naho byo mu bikorwa hano. Usanga twebwe umuco wacu urimo uragenda ukendera, tukabaho ubuzima none budafite umurongo. Ari nayo mpamvu ibyo bintu byo kuba abana b'abakobwa atari kubaha abasore, ugasanga umugore mu rugo ntibibaha umugabo rwose, ni wa muco wagiye bakabumvisha ngo abantu barangana. Ntabwo abantu bangana, abantu bashobora gufashanya ariko ntabwo umugore n'umugabo bangana. None se uko umugabo ari umugabo kariwe nyine ubu uhangayikiye urugo. Kandi ikindi mu muco nyarwanda, sosiyete nyarwanda yubakiye ku cyo bita patriarchy. Ni sosiyete cyangwa se ni igihugu aho umugabo ari bufite ijambo. Ntabwo turi matriarchy, ntabwo mu Rwanda umugore ari bufite ijambo. Amateka y'u Rwanda twari dufite umwami akari utegeka igihugu, ntabwo umwami kazi ari utegekaga igihugu. Ni amateka arahari, ntabwo tukiyubahiriza. Dusigaye tuba mu buzima buvangavanze, utamenye aho twabikuye ibintu turi kwigira muri iyi minsi. Ariko mba mbyitegereza ngiye nkaba mbari bankabihorera banyenda mbikurikirana. So urubyiruko rw'u Rwanda ruri gusinda cyane, raporo zirabigaragaza. Banywa inzoga kurusha amata, kandi ubundi abantu bakanywe amata cyane. Ni depression. Urumva umuntu iyo adafite ikintu akora akabona ibimuhuza arahuga. Niba mpera ku wa mbere ndi kuri chat, kwa gatanu wagira bakamara inyo yo kwirebera muri house party, ndategana imakiye ngeyo kuko ntago mfite, nta interview mfite yo kujya gufata, nta hantu mfite wo kujya gukora nyine ngo mbe busy. Icya mbere ni ubushomeri. Ubushomeri mu Rwanda ku bantu bagize imyaka yo gukora buri hejuru ya 18%. Kandi urubyiruko rw'u Rwanda nirwo rugize umubare munini cyane w'Abanyarwanda. 70% y'abantu batuye u Rwanda muri 16% ni abantu urubyiruko. Kandi nta kintu bari gukora. Ubutunzi bwo mu Rwanda bufitwe n'abantu b'abasaza bakuze cyane. Abantu bakiri abajene ntabwo barabasha gukora ku mafaranga. Rero iyo umuntu adafite ibintu bimuhuza, no muri ibiri abantu b'Imana barabizi, se kibi gucunga uri wenyine ikagufata. Iyo udafite ibintu biguza se kibi biragutwara. Nibwo wumva umuntu ajya gukora ibibi nyine. Ariko iyo uri busy ntabwo wajya gusinda ufite akazi. Uzi ko mu gitondo ufite akazi ntabwo wajya gusinda. Gusinda ni ubukene, depression, kugira ngo nta hazaza hahari. Ntabwo wambwira ngo ufite imyaka 25 nagukore nta kazi ugira kaguhemba n'ibihumbi ijana ku kwezi, nta nubwo ubona icyizere cyo kukabona uvuge ngo ufite icyizere cy'ahazaza, nta kiba gihari. Ubu rero uhita ujya kwisindira kugira ngo umunsi ushire, hanyuma wasoma ari iminsi itatu uri muri hangover, icyumweru gishire urasinda ukajya hangover, ubuzima bugakomeza kubera ko ntabwo ufite icyizere. Ntabwo waba ufite akazi ngo ujye kwirara mu businzi. Mu gitondo se wakapfa, bakwirukana ejo, wabaho gute? Nicyo ngicyo navuga. Urumva ntabapfira gushira. Nubwo haba hari abishoye mu businzi, umubare runaka wari mu businzi, hari n'abandi bari gukora, bari no mu nsengero, hari n'abandi bari mu mashuri kwiga hanze, hari n'abari kugira ibyo bakurikirana nyine. Ntabwo abantu bapfira gushira. Ni ukuvuga ngo kuba hari abantu bajya gisimenti ntabwo bikuraho ko hari abantu bari bajya kanyarira gusenga. Ntabwo bikuraho ko hari abantu bajya kwa Gitwaza, kwa Rutayisire, kwa Masasu, kwa Prophet Rineste. Ntabwo bikuraho ko hari abandi bari mu mashuri bari kwiga. Gusa igihari ni uko byazagira ubwo babandi bahuze bari gukora ibintu byiza bazaza kurwana no kubaka ba bantu bangiritse. Niyo erereho mu gihugu, nicyo kibazo kizabaho. Ugasanga
abantu ho kujya bazamukane icyarimwe hanyuma araza gusubira inyuma gushaka kuzamura ba bantu barangaye basinze babaye abasazi babyeyi b'abana batabashije kwiga badakeneye za mituweli aho leta ibigomba gukanguka ikita ikazamura abajeni bose ntihagire abasiga kuko haza bugaruka kurwana na za mayibobo kurwana n'abajura ibyihebe ibintu nk'ibyo ngibyo niyo rero ikunda kubaho ku buryo usanga mu bindi bihugu habaho uburyo bwo ku buryo abajeni bagira ibintu bakora bikabahuza hanyuma leta ikamekinga ashobora kuba abajeni bafite icyo gukora kandi batari mu bintu by'ubusinzi ubusambanyi ibintu byo gukora ubusa kuko uko umujeni agenda agatana agata ubwenge niko abatakaza imbaraga zo kuza ku gihugu mu myaka iri imbere ntago igihugu cyacu kizakorerwa n'abantu bazava hanze ni twebwe ntago tuzagikora bo twarasinze ntago tuzagikora twarasaze ni ngombwa ko uzaba ufite ubwenge bwo kugira ngo ubashe kugira ibyo ukora bitanga umusaruro nuba mu bwonko harangiritse nta kintu uzaba umaze uzaba uri umusazi ku muhanda ku isaha mbashe kuba reka tuvuge wenda niba nkora muri jaride mfata kariya kamashini gakupa utwatsi muri jaride ku isaha bakambarira amadolari 40 ni nkora mu rugo rumwe amasaha 3 na amadolari 200 ubwo ni 120 byahangaha nimva mu rugo rumwe nkajya hani nkakora andi masaha 2 ni 180 ubwo ni 200 masaha 5 ninjya hani nkakora andi masaha 3 bikaba amasaha 8 ni 200 ni 320 amafaranga hano umuntu yinjiza ku kwezi pundi tinjiza ku kwezi muri Canada umuntu ukora ibintu bisuzugwa ibyo twita fucking job ya mirimo udakora bitewe n'ubumenyi ufite yinjije amafaranga agiye nkura ku kwezi ayinjije mu munsi umwe niyo mpamvu uzasanga umujeni ngiye ingana nawe ubashe kuyajya nka Canada cyangwa n'ibindi muri Amerika n'ahandi hari amwisiteye imbere baha agaciro umurimo n'umukozi ashobora kumara umwaka akazana akagura igipangu ngiyewe nshobora kumara umwaka na nakwisaka igihumbi tikiyo kugira ubavu nkayibura kugira ubavu kandi ndi umukapo hano bemera umupunditi nkisakasaka nkaheba nkaba ntanagira ubavu ngo mare nk'amajoro 3 muri loji zaho nishyura 5,000 ndya nkanywa n'agacupa nkanamuvinga none wa mujeni tungana wagiye mu bihugu nka mfate nk'urugero nigeze gushaka akazi muri Qatar i Doha ku duty manager kuri ikibuga ku bibuga bizaberamo igikombe cy'isi umu duty manager ku mwaka nasanze ahembwa ibihumbi 47 by'amadolari 47 ni miliyoni 47 z'amadolari ku mwaka ubwo ku kwezi uraza kumva amafaranga abahembwa ni nka miliyoni dufashe 47 tugagabanya amezi 12 tujye dukoresha imari n'iminyetso n'ibyo byiza kugira ngo abantu tujye tubwira abajye bamenya ibyo tuvuga dufate 47 tugabanye 12 ni miliyoni 3,900,000 dufate ko ari miliyoni nyahembwa ku kwezi miliyoni nye ku kwezi ngiye ku giti cyanjye no kugira nzibone keretse ngiye gufata isambu yo mu cyaro nkayigurisha ariko hariya urumva mu mwaka arinjiza miliyoni 47 by the way yaza hano akagura inzu hano i Kigali niyo mpamvu n'abajene bavanze bakaza bakagura inzu hano i Kigali bakubaka ama etage abana babyirukanye bari muri karitsi ya hano cyangwa se bari mu kazi batsiragura inga hano ugasanga nta nubwo yabasha kuva hano ngo ajye gusura iwabo mu cyaro abagurira iyo hene abagurira urwo rukwavu kubera ko hano amafaranga hano abantu bahembwa ni make cyane ntabwo hano nta tegeko ry'umurimo hari cyo n'icyambere rivuguruye turacyahembwa amafaranga kubera ubwumvikane ntabwo umuntu ahemberwa ibyo yakoze ntabwo umuntu ahemberwa kubera ubwenge afite ahandi nimba peacemaker nk'umupunditi banyemera bampembera agaciro k'ibyo nzi n'ibyo nakoze niyo mpamvu bona abajene bo muri Afrika cyangwa se reka